Imanishimwe Emmanuel akaba rero ni myugariro wa kuri mu ikipe ya sport aca gato mu ikipe ya Lyon Sport imyaka 2 aza kwerekereza mu ikipe ya PL Football Club yaramazemo imyaka 5 uyu musore coach ndetse na Castal kuri uyu mugoroba arerekereza mu gihugu cya Maroc gukurikiza imicyubuzima mu ikipe ya FAR Rabat byagenda neza akaza kwisinyira amasezerano y'imyaka 3 Good. Umutwe mwiza w'inkuru. Ibindi nzabibara mbibonye. Ntabwo byizeye. Eh. Ndivye musigaye mu nkora ni byinshi. Sha wa munzari noneho ko tari gakwege. Uyu nguye numwe numwamubuye. Umutwe mwiza w'inkuru. Umunyarwanda nabyishimira. Ibindi nzabibara mbibonye. Cyakora ariko numusigaye munzamura amaranga mutima. Munota wanyuma bakambwira ko mudashobora no kwirukanka kilometero kimwe. By the way, bina ni ikintu gikomeye nubwo nari mbanje kubibanariza mbyita umunjana ariko ni ukuri gusa kwambaye ubusa jari. Nge narebye igice gito cya interview wagiranye na n'umusore rage cyaciye ku mbuga nkoranyambaga zawe nyinda hano muri studio numva mwaragiplayinze umwana kwemerera ko yasinye kandi agiye nyuma yaho mbona ubwe ku giti cye yandikira ko byarigeragezwe numva nanjye bine ikibazo urikanga ntago nikanze gusa narahabutse rero niba Castara kubwira ati sinzongera kuba importe n'amaranga mutima ngomba kuzajya mba reserve irarezo byanze bikunze ubu ngubu tuzajya tubara ibibaye kubara ibirangiye nta wapfa kubyizera byo ijana ku ijana kuko aba bakinnyi bacu ibizami bibatsinda ni byinshi gusa nibikuraho ko wenda bamwe biba bitaragenze neza arimo nabandi bigenda neza nka manzi twabunye agenda kandi arakina anje agenda batubwiye ko agiye mu kizamicyo we ni numva nibizami byo bitandukanye we agomba gukora test physique bwo agomba gukora test muri rusange yayitsinda gakora medical test erega burya transfer iba confirmer iyo ekipe yemeje iyo ekipe zombi ziyemeje kuko mu gihe ikipe ubwazo zitari zatangaza ngo byarangiye ibindi byose umuntu aba kibifata nkaho ari bihuha cyangwa se bitari byaba confirmed igihe hari cyo kiri confirmed umuntu yavuga kuri Imanishimwe Emmanuel nuko agomba gufata inzira saa 7 n'igice akajya mu gihugu cya Maroc ekipe ni FAR Rabat Jado FAR Rabat ntabwo ari ekipe yoroshye umupira maguru muri Afrika by'umwihariko no muri Maroc. Butoro league cyambaye ni iri professionnel. Ni champion iri professionnel. Ni nayo ya mbere ubu muri Afrika. Yes, iri professionnel. FAR noneho ni aperi ya. Ni aperi ya. Royo Ami. Forza Romero Royal. Forza Romero Royal. So ikintu kiriho wenda muri Afrika byo ku rugero runini akenshi umukinnyi nk'uyu yahawe invitation birapasa. Icyo ni cyambere muri Afrika cyakabiri we are talking about Mangwende umwe mu bakinnyi niba byo bya physique bimutsinze ubwo ntagira undi ujya hanze ubundi kuri Mangwende kuri Jacques ni bimutsinze ubwo ntagira undi ujya hanze kuri Mangwende kuri Jacques kurombarenga hari abantu nange na bet si urumufana wo ku betting Jacques test physique ubu ngubu shinara mujyana inama yo kuyikora sorry apande Jacques nari ngiye kuvuga Ange sorry. Ange ni mutsinda ubwo abandi mu byihore kujyayo. Wango Ange Mangwende umbarenga harabakinyi nta kwirwa ndondora amazina ariko nshobora kuvuga ni uyu nguyu yatsindwa nibindi. Yego. Ariko fitness noze test ntabwo iri mu. Nibi mutsinze ubwo nikigeranyo cyuko nabandi batsinda. Kuko hari abantu batari double injury prone. Icyo ni cyambere. Urumva batari abantu bokamwe ni imvune za hato na hato. Ari abantu bataramuka kuko buryo hari umukinnyi jari hari umukinnyi ushobora kujya kureba match ye ukavuga uti nta muntu ndabona nkuri wagaruka ejo ukabona baguhinduriye so ariko nk'uyu musore Mangwende
aragukinira sezo eshate nye ku rwego rumwe ari kindi wanze kuvuga ariko nyikuvugira urumva hari abantu tuzi ikinyabupfura na discipline urumva icyo nacyo nari ngiye kukigeraho noneho hari nabantu tuzi ubuzima bwo hanze bugora yego kubo managing uyu ntari mu ntari umwe muri abo so rero urumva ko ibyo byose ni ibintu bituma wumva ku rugero runini cyane nko wagira icyizere byibuze uko icumu ushobora kuvuga uti ntashyizemo amaranga mutima 8/10 bifite amahirwe yo gupasa wenda izo kabiruka yireserva kuko burya ngo agahanga umugenzi kabi yagiye ariko rwose ku rugero runini anjara mutsatsinzwe teste izaba ari inde ariko sinzi ntago yaba ari teste physique kuri ange na mangwe ndatsinzwe byaba ari ibindi ariko ntago byaba ari teste physique So ikipe rero ya Far Rabah niyo agiye gukora migeragezwa ry'ubuzima makuru ava kuba mwegereye nuko atagiye gukora medical test atagiye gukora test zazindi nyine zo gupima sezi gukina nahagazi gukina nibindi icyo agiye gukora ni medical test ni ikipe ya gisirikare ari ya muri Morocco urayibona ko somehow ari kuri YouTube bareba amafoto iyo batari mu kibuga urabona ko babambaye nk'abasirikare urabona ko turiya twambaro nubwo ari utwambaro nyine two hanze ntabwo ari ukuvuga ngo ni imyambaro ya gisirikare twa relax ariko urabona ko turi mu mabara ya gisirikare iyi niyo kipe ya Far Rabah itozwa n'uyu mugabo witwa Seven Van Der Boek akaba yarahoze mu ikipe ya Simba yambara imyambaro y'icyatsi umutuku n'umukara bako nubwo ugerageza gushakisha nyine nk'ibara rya gisirikare ahubwo ikintu ubwo kiba gisigaye umuntu yamenya iyo linking Far Rabah kuri Mangwende yavuye n'imikino ya Shani n'imikino ya Shani twe babwiye ko even na Ange twakinye na Maroc staff technique ya Maroc yari kuriwe n'umutozo muri Far Rabah mugabo wo muri Far Rabah niyo mpamvu kubakinywa abanyarwanda benshi wumva ko iki kintu cyajemo icya kabiri harimo chance yuko APR football club iratozwa no mu Maroc nabyo bishobora kuba somehow byakoroshya negotiation cyangwa se byana bya Rio Link niyo abantu bajya kuganira wenda byakoroha kunundi ruhande gusa nandi makuru nzi nuko uyu mugabo yakurikiranaga ikipe ya APR Seven Van Der Boek burya mbere yuko Adir abona akazi muri APR Seven habuze gatoya yaragiye guhabwa akazi mu ikipe ya APR Football Club so urumva ko nimba yari ransenye kubakinga ba APRFC yarabazi amakuru gusa nabonye ubwo naganiraga n'umwe mu bantu b'inshuti zanjye muri Tanzania mu gitondo nuko ambwiye ko Seven ari mu biganiro kandi bigeze kure n'uwo muri Simba ambwiye ko arabizi ko ari mu biganiro bigeze kure n'ikipe ya Esperance Sportive de Tunis shobora wenda kuba yamuranga shobora kuba yamushima ariko ntazi kwatinda n'umutoza Simba yakoreye izina ageza muri mu mikino y'amatsinda samwa hari ukuntu izina rye ryazamutse abona akazi muri Far Rabah yanga kongera amasezerano mu ikipe ya Simba Sports Club aza kwigenda so urewe ugiye kureba ibyo ngibyo byose wenda byaheraho ko Imanishimwe Emmanuel byaba wenda byarurushye ko yajye hariya yaragifite amasezerano y'imyaka 2 mu ikipe ya APR Football Club bakaba rero basa nkaho nyine ubwo ngubwo bemeye garagurwa bemeye Jiru wenda baganiriye n'uyu musore we araza kugurwa byanze ku muyobozi mukuru wa APR yatubwiye ko nta ujya munsi y'130 ubwo Mangwende ni 130 kuzamura ariko aya makipe atanga amafaranga jado ni pro league urabona tuvuge nk'iyi arahiri yatwaye igikombe uriya kapitene wahoze ari kapitene wa Raja Casablanca uriya bajyanye muri ntuze muri iriya arahini yaguzwe $1,180,000 n'amafaranga baratanga mba rero ko uriya kapitene wahoze ari kapitene wa Raja uri muri arahini so bayatsindira ubundi yaguzwe $1,180,000 y'amayero nta gitangaza kuko ahangaha babara amayero nta gitangaza rwose cy'uko aya makipe muri Maroc muri Tunisia muri Egypt yewe na South Africa ibyo bihugu bine birimo amafaranga mu mupira gusa wenda ikiba kiriho ni nkatwe wenda tuba tukiri igihugu kitaraba igihugu kinyamupira usanga wenda tuba tudafite amahirwe yo kugurisha umuntu kuri transfer ibyibushye cyane ariko
uko agiye performance ze hariye zishobora guhita zimubyarira n'amafaranga. Erega ujye ubigarukaho umukinnyi wundi wamubonereye kugira ngo ajye muri championnat nk'iri professionnel. Ni competition zikomeye mpuzamahanga. Ama club yacu ntabwo akunda kugera kuri mu mikino nyafurika. Ntagaruka utabikunda ntago bishobora. Ntago bishobora kenshi. Ariko reba nk'igihe Rayon Sport yageraga muri kimwe cy'akane abakinnyi yagurishije. 13. Bose baragiye. Nonaha u Rwanda kwitwara neza mu mikino ya shani byatumye Afrika iruhanga amaso. Baravuga ati ariko burya mu Rwanda arimo abantu bazi gukina. Tugize amahirwe Imanishimwe Emmanuel bigacamo kuko wambwa ni nkuko biba tuzatubibara bibaye. Ubugara bakurikiye Manzitsiri hari amahirwe yuko Ange yasinya muri mu Bubirigi mu cyiciro cya mbere, hari amahirwe yuko Rag yasinya mu cyiciro cya kabiri mu Busuwisi, n'uyu nguyu wabusinye muri Maroc. Nukubera izo performance, nukubera competition nk'iyo ngiyo. Biroroshye najya mahanga hano uze mbona abakinnyi no kipe ifite nk'uwitwa Yannick Bangala. Yannick Bangala ngira ngo Jado Muramuzi w'ikipe ya Congo wakinaga mu ikipe ya Vita Club. Yes. Vita Club biri muri kimwe cy'akane bi kimwe cy'akabiri. Biroroshye yuko bashobora kumubona. Ariko se umusore nka Imanishimwe Emmanuel yewe no kuronde wanye mbono ubundi nko kuva mu myaka ibiri ishize wagakwiye kuba yarasohotse we na mugenzi we umborenga. Ariko se wababonera hehe? Ni cyane yonyine bamurika kubera ko urumva ari sekafa ntituzitabiriye. Sekafa nta muntu ipfa kugurisha buryerega ku ruhande rumwe na rumwe ishobora no kukugurisha basi mu karere omwe sibyo kuko par example nk'i sekafa ya Maclebe ntumbwire ko tuyitabiriye ayo makipe za Gormahia za Yanga za Simba za kizitaburuzira bukomo hano mu kare nibura yatugurisha yego ariko ku rwego rurenza Afrika ni cyane yonyine ishobora kuduha amahirwe ni nayo yonyine kugira ubu nguduha amahirwe ariko nkuko bivuze wendi yo za kuba tushobora kugera mu matsinda ya CAF ya Confederation cyangwa ya Champions League obviously hari boost nini byatanga ku isoko ry'umunyarwanda ukina umupira. Kuko uyu munsi wa none intambara ikomeye mode uja afite muri Simba yanatumye ashyira hariya amafaranga miliyari 20 z'amashiringi zingana na miliyoni 14 z'amadolari. Urugamba rwa mbere Simba ifite akakanya no kugumana beza bayo kugira ngo nukwinjiza abakinnyi bashya ntabwo yarutsinda. Urumva kuguma na beza bayo ntabwo yarutsinda nirwo rugamba rwa mbere Ericksone ntago urumva nta haraho bigoranye haraho bizamugora of course ko nka Mixon bari kumushyiraho miliyoni y'amayero arayamuha se we arayamuha gute se ahubwo ntayakeneye ahubwo se we ntayakeneye we ntayakeneye erega yakuye mu iko erega ni uko nguko Mixon bamubonye bate babubonye abakuyemo muri Champions League igikuba kiracika i Dar es Salaam yabakuyemo n'ikipe ya UD Songo baravuga bati uyu mu kapiteni mu byukuri tuvuyemo bavuyemo ku gitego cyo hanze banganyije ubusa ku busa muri Mozambique i Dar es Salaam RS Prize Total banganyije igitego kimwe kuri kimwe UD Songo irakomeza bavuga ati iyi kipe yari ifitemo kapiteni wenyine n'udukuyemo nuko nguko bamuguze araje chama bamuguze nkana ibakuyemo hehe mano bakinye muri Champions League irabatsinda baravuga bati ra kipe twabonye mu muntu twa Karatos chama ni baramugura uyu Shabani Juma yego muri Tanzania ci ibintu kubera performance yagize ku mukino wa Simba n'ikipe ya Vita Club baravuze bati ra mu defense ari ku rwego rwo hejuru. So urumva ko Castar ni inyungu ku makipe yo mu Rwanda. Mixon none ongeraho ko arahiri kumushaka nayo kuri mabere iki areretura ibyo uko yitwa yabatsinze igitego abanyamisiri baravuga bati ntago ibishoboka uyu numu ntago yakuye kuba kina kuko arahirishyana muri posisi yo kuvuga ngo umwiza muri Afrika agomba kuba ari iwacu aho mwabivuga hariho hose sibyo bazakugura yego wagize opportunity yo guhura nabo ariko bazakugurira icyo ushoboye. Of course. Nanone ntibizakubura kwa huye nabo. Ikibazo cya mbere n'abatoza batarimo abakinnyi bashoboye. Ibica ku ruhande. Ubundi turinda twajya kubashakira isoko ryo hanze. Ahubwo ko mbona n'isoko ryo hanze ribonwa na benshi batari merita. Ubundi iyo baragezeho bigenda gute? Indege batwara harubwo igizimo. J'adore ko buri ngo wabugiye kuzana indi point kuko indi point wabugiye kuzana ntago ubundi umukinnyi uzabikorera kuba umunyamwuga ntago ubibonera mu cyiciro cya mbere
inzira imutegura niyo tudafite akakanya god sibyo none se aho rero niyo mpamvu yo deba aho twayigarukira hangaha turinda twarira impamvu abandi babona isoko cyangwa se biwacu baribona bakaba bake ubundi twe muri gahunda harimo kurerera isoko ntago twe dufite urugendo nyarwo rw'umukinnyi wa football w'umunyamwuga agomba gukora voilà wango kuva ku kigero cy'imyaka 6 kugera ku mwana w'imyaka 18 isoko rya football niki dukora aho ngaho gitegura umuntu muri iyo myaka 12 ngazabo umukinnyi w'umunyamwuga nta gihari iryo rero iryo soko rero jarike impamvu mbigarutse aho ngaho isoko rya futu rya handi ryo ntago rizarangara nk'iryo mu Rwanda niyo mpamvu zabona muri Kaizer Chiefs ukabonamo umuserbe cyangwa se umukroate ukabona mu Brazilia muri Mamelodi Sundowns cyangwa se umunyayurugwe isoko ryisi rirafunguye of course rirafunguye nahane wacu ni mwari mutoye za kontineri uraje wirebe oya niyo mpamvu utagiye kure utazumva wenda ngo Burundi mu club yabo muri Champions League cyangwa muri Confederation yakoze iki runaka kubera ko bahisemo umujyo wo kurerera isoko mpuzamahanga bo ubundi murundi hariya umwana we waho ugeze imyaka 23 atarasohoka atangira kugira ubwoba bo niyo gahunda baragerageza ku myaka 24 bikabije abayagiye ubishoboye abayasohotse mu gihugu kuko niyo politike yabo nk'ubu ngubu bagize amahirwe bifite isoko ryo muri Turikiya bamaze kohereza amaherema menshi South Africa bagezeho mbere hanyi Burundi yani Tanzania baruzuye Kenya baruzuye bo barerera isoko mpuzamahanga niyo politike bahisemo rero twe rero n'isoko ryacu bwacu mu gihugu ntitwihagije niba umukinnyi amara amezi abiri muri Rayon Sports agaheta agere kwa akayabo induru zikavuka mu gihugu ku mwana ukinye amezi abiri gusa mu ikipe ntareyo birekana bita bikwerekana uburyo isoko ryacu rifite ikibazo natwe ubwacu ntituri haza kubera rwa rugendo navuze rutegura abakinnyi tudafite no kumenya ko ugomba kubakurikirana mu buryo bukwiriye ubwo wanabihuza n'ibyingu y'umutoza Minayerte mu gitondo namubwiraga ati nza muri Lyon Sport ati numu left back mwiza we yambwiye ati simfite impungenge kaza succeedinga mu gihugu cya Maroc kuko ni umukinnyi mwiza ati nza muri Lyon Sport yari umuwinga yakinaga nk'umuwinga siko nangiye mbyibutse ahubwo nani ubwo ari left wing siko yakinaga kuri nimero 7 Mangwende yep ndabyibuka yakinaga nk'umuwinga ati icyo gihe yari ku ntebe ntiyajyaga akina turumva ko imbere ntiyari abishoboye cyane yabaga ku ntebe nza kumusubiza inyuma mugira mu left back ndabyaye mise mbyibuka kabisa za 2015 icyo gihe 2014-2015 birashoboka buriya Mangwende ni product ya sport n'umuntu wamuhaye amahirwe mu kubanzamo muri reyo numva atari Minayet ku bwanjye numva ari sustain niba mbyibuka neza ariko uko biri kose ikiriho nuko numwana utaraciye muri shortcut numwana wabitangiye ari muto mu bana ba academy kabuga fitwe umutozo bakunda gutazira Dida ariko ubundi zina rye ni Eric ni wa muzamuye amujyana no muri sport muri sport za muri Rio Sport numwana mu byukuri wenda wagize amahirwe guca muri zo etape za development ariko akaba ari n'umwana ubishyizeho umutima washyizeho umutima urumva umutoza we yambwiye ati ngiyewe nza muri reyo yari ari imbere ku ruhande rw'ibumoso ariko agakoreshwa cyane ku ruhande rw'iburyo akagungana cyane na Savio kandi nkabona Savio niwe usa nkaho ari na Chilo left winger kuruta wenda uyu musore inyuma bari bafite ati nayo ifite umukinnyi witwa Moise n'uwitwa Eric Irambona mbona ko Mangwende kubera physique be bari ababiri yabarusha musubiza inyuma kuri gatatu ntiyigeze asubira inyuma kuva icyo gihe urugendo rw'umuntu byanze bikunze rugira aho ruhera rugira guhaya amahirwe yego byanze bikunze gusa n'umukinnyi Casta wabivuga guti yaramutse atsinzwe test physique cyangwa indi test yariyo yose nagira ubwoba kurusha kuko so umukinnyi wumva cyane mu maskandari na sizi no kwango wumva sinzi skandari naba narumvishe mutari yo mu kibuga Imanishimwe Mangwende agombe kuba afite
akikijwe n'abantu bamugira inama bazima erega niho bihera ku bakinnyi bacu niho bihera yashatse mu gihe gikwiriye imyaka y'abakinnyi buriya nabagira inama ko burya niba Leta y'u Rwanda yemera imyaka 21 abenshi ntikabacike niba mwahisemo kariyeri ya siporo abenshi ntikabacike kuko iyo udafite umugore umwe ubatunga ari benshi kandi bihabanye n'akazi ubukora so arimo bake muri icyo kibazo ni yanagiye kure yarebye aho hafi mu muryango wa peri hafi aho icyo ni cya mbere cya kabiri kugira ngo arenge kimisagara avuye atari mu myitozo babigoranye ni ibintu babigoranye cyane yewe n'abaturage bakimisagara baranamukunda cyane cyane rwose ubu yituriye kimisagara n'umuntu wa njyaho mperukira niho nahuriye nawe ziriya nje urumva kireka niba araje kuhimuka banamukunda cyane ni umusore discipline ye cyangwa se gukina byibura ari consistent mu bijyanye n'imikinire nta bibazo bya fizika akunda kugira cyangwa se by'imvune icyo ni kimwe ikindi cya gatatu ku bijyanye n'umukino we hari icyo agomba kongeramo ntago afite umunzani we ntiwari wuzura hagati y'ubwugarizi n'ubusatirizi ibyo bikorwaho cyangwa umwana ubushake bwe kandi azwiho kuba ari umukozi ntekereza ko nibyo abizi ku ruhande rwe cyaba ari ikintu cyiza cyane cyane ku giti cye ariko kikaba cyiza by'akarusho mu ndorerwamo y'amavubi cyane cyane ndibuka ko hari match twarebanye i Bugesera ndi kumwe nawe ya Bugesera na Aperi Mangwende yakoze appel de balle muri profondeur baramucomekera yinjira mu mpira agenda asanga boxer arayisatira uhita ubuta ariko subundi abuzwa n'iki kubikora mu mavubi ndabyibuka ko ayisubimbaza ubundi bi kuki mu mavubi batabikora buri areka nkubwire jari kugeza ubu umulateral umukinnyi wo ku ruhande iburyo cyangwa se ibumoso ahantu arimo areberwa muri football modern ni inshuro yageze muri surface de reparation mu rugo rw'amahina rw'adversaire ibyo ni ngombwa ni nayo mpamvu buriya mu mikino yose umborenga yari amaze iminsi akina urukundo yamurushije amanota kuri match imwe gusa urukundo mu munota umwe biroroshye kumubona muri boxe mu wundi munota ukamubona muri boxe y'adversaire attention c'est pas facile kandi faze zombi nta nimwe yangije kandi ntubona uruhande rwe rwabaye menasa ayo cyo ni kintu ni kintu muri iyi minsi bagupimiraho cyane ni kintu upimirwaho cyane rwose naho ibi byo kuguma ikantaranye ngo uratanga mujugujugu hariya muri surface de reparation abakinnyi bose se ntibasugira aho mu kipe yose uzajya muzabonamo basugira erega nawe akaremara akagera akaremara ibipira bitajari mijugujugu biturutse ku ruhande waba ufite ku kirenge one and a half akajugunya iryiriya cyangwa ntabashe no gutera ishoti kikaba nabwo cyagukora gusa njye nk'umuntu muri Maroc nako muri Cameroon ni ikintu byagaragaraga yuko yakosoye uyu musore Imanishimwe ahantu umufasha we usanzwe ari umuyobozi w'intare fan club niko yitwa ni intare inkora mutima za Pels nibuka rwanza ari intare fan club akaba rero ari uyu musore muri Maroc muri Cameroon iyo kintu cyari cyarakosotse even hano no muri championnat yo mu Rwanda urabyibukanye ngo ni match twari turi kumwe championnat mu Rwanda ntiwakibona bijyanye no kwakira igitego cya APR kuri AS de Kigali yego ni akazi gakomeye ka Manishimwe Manu yaraje gutereka ku kaguruka yaraje karagi ubona ko ari ukuntu iki kintu yari yaragikosoye yari improvinze kumbaragaze kuri physique ye kubwugarize bwe aho ngaho nta muntu usa nkaho abidutaho cyane umuntu rero yamwifuriza ishya n'ihirwe muri no kipe umuyobozi wa peri yari yabitubwiye chairman ati hari abakinnyi benshi ba peri bazagenda basohoka bahari kumwe n'umutoza we Adil biranavuga ko umborenga nawe nuko biri mu nzira basore nka ba Kedi abasore nka ba wa muhungu muto Aniseti nawe shobora kuba ari amakipe yabasabye bashobora kugenda bagakomezamo iyo formation yabo ukaba n'undi mwanya mwiza rero ubwo ngubwo kuri Claude tugira amahirwe Imana ishimwe agasinya muri FAR Rabat ndizera ko kuri Claude turaba tubonye undi mwanya nanone ku rundi ruhande wo kureba se hari ikintu nawe kimurimo koko gifatika
Ngiye rero mba nkubwire. Ndashobora no kutabibona. Nibwo nyine tugiye kubireba. Mba nkubwire. Ndakubwira iyo scenario niyo kubasha kumureba nayo ushobora no kuyibura. Mba nkubwire. Talking about appear my brother. Iyo kumureba. Ariko. Aka ni uburetse uyu nguhe ntibaraye batoye. Uburetse. Reka tuze tubigeho ubukanye. Uko nabonye ari amakuru ka star afite. Turebe rero ku ruhande rwa APRFC. Hari ibivugwamo mu ikipe ya APR Football Club mu kanya gato ariko ubwo ndizera ko na Claude uyu wenda asaga nkaho ari rido imuri imbere agomba nawe gukora cyane akaba yabigenderaho mu gihe kiri imbere nawe tukareba yuko yafatisha mu ikipe ya APR akana